twageze anga igihumbi kimwe cyari mu gihe cy'akandi urumva ni nyuma genocide igihugu cyose nk'aho n'abantu barimo abandi bashyashya bagitangira imana itwohereza gutangira umurimo hano Nyamirambo hari ruguru isoko rwatangiye 1995 mu kwezi kwa karindwi dutangirira haruguru hariya ahantu kuri shitingi haruguru y'isoko hari ikintu cy'ikizu kitarangiye cyari kimaze imyaka myinshi cyane kidafite abantu imyaka 17 so turagisukura tuhakorera tuhatangirira urusengero nta miryango yari hari nta madirishya yari hari ni ikizu cyari kitarangiye cyuzuye ibigunda hirya no hino kiri hafi y'isoko dutangira mu murimo w'imana si urumva rero muri icyo kizu hararagamo imbwa habaga arimo inyambaragasa zamaye bobe niho zararaga abantu bose bajya ku isoko niho bitumaga so cyari ikizu giteye ubwoba cyane ku buryo tutatangira mu murimo ariko mbere ko tuhatangirira imana yari yanyotse mu nzozi yuko hari ahantu hari ikiraro cy'inka imana imbwira kuvanamo amase kugira ngo ariho tuzasengera sinazi icyo imana yambwiraga icyo ari cyo ariko nyuma y'aho ngaho umuntu ambwiye ko hari ikizu kiri ruguru y'isoko mbonyemo hari uwo mwanda nibuka neza ko ari za nzuzi narose nari umwe mu bagize ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mbere na mbere nkibona iryo torero naribonye nk'ikintu kirangaza abantu icya mbere inyubako ryakoreragamo yari inyubako yasenyutse hirya no hino hari amashitingi ukabona mu by'ukuri ntabwo ribereye iterambere twifuzaga nk'ubuyobozi mva rero hari ubwo imvura yagwaga urumva tukanyagirwa ariko ntabwo twabirekaga twarakomezaga ubwo imbaraga z'imana izindi twahuraga nazo ni ukutagira tuwarete tuwarete twajyaga kwiherera iyo ngiyo ku isoko ntabwo byari byoroshye yari urumva icyo kizu kimaze imyaka twatangiriye muri icyo kizu kimaze imyaka 17 kitagira abantu abantu bose bo ku isoko niho bitumaga abamayibobo abambega cyari ikintu giteye ubwoba habayeho gukuraho ayo mazina ntoki kugira ngo tubone aho dusengera twajyaga tunayakuraho tukagaruka tugasanga abongeye wari umukino wari umunsi cyari ikintu kibi cyari ku nzira kitagira amadirishya mbega cyari giteye ubwoba wabonaga abantu bakinjiragamo byari ubuntu bw'imana abantu bakomeje kwiyongera ariko uko bagendaga biyongera kubera ko twahuriraga muri saro y'icyo kizu iyo saro yaruzuye urumva n'ikizu kidafite amadirishya nta miryango ihari byatumye ari ngombwa kugira ngo twongereho shitingi hanze kugira ngo dufatikanye hanze kugira ngo abantu babashe gusengera si urumva uko abantu bagendaga biyongera twagendaga dushinga ibiti tugashyiraho shitingi imvura yagwa abantu bakanyagirwa nkumva mfite impuhwe nkagira ngo abantu ntabwo bazajya kugaruka abantu batangiraga guhimbaza ivumbi rikazamuka ugasanga ribaye ryinshi rikabangamira abantu hari udutebe dutoya cyane ku buryo kutwicaraho nk'abantu bakuru cyangwa se abadamu twavunikaga umugongo hahindutse rero byinshi mu by'ukuri twatangiye turamya imana duhimbaza imana reka mpere ku bijyanye n'uburyo twahimbazaga imana ibikoresho byonyine twari dufite ndabyibuka hari igihe twari dufite ingoma imwe ndende ducurangisha amaboko ikindi cya kabiri twakoze isuku yo gutema ibyo bihuru yari risiki kubera ko urabizi hari za grenade zari ahantu henshi hari benshi bagenda bakomereka kubera intambara so ikibazo rero cya twari dufite nacyo ni uguta icyo za grenade tuvuga tuti byibura ahubwo twahura na za grenade zari ziri aho hantu so twabikoranye rero ubushishozi ariko dusanga n'imana ngo dufashe kugira ngo duhure n'ibyo bintu bya grenade nta modoka yari ihari habaga igare rimwe ry'umupapa wahasengeraga nta yindi modoka numva nta parikingi twari dukeneye kuko nta modoka twari dufite ikindi kandi hari no ku muhanda hari ku muhanda abantu biciraho bajya mu isoko ntabwo twari no kubona aho tuziparika
turashima rero vision itorero ryagize twari mu nyubako ya shitingi abakristo bari bakeya yari inyubako mu byukuri ikiriritse ariko hari ubwiza bw'Imana iyo hataho ubwiza bw'Imana ntitwari kuhajya ariko ntabwo twarebaga inyubako kuko twari tuzi ko ibyiza biri imbere kandi biragaragara uyu munsi nabona pasiteri yigisha uhameze gutyo noneho numva umutima wanjye umbwirije kujya nzano dushuka n'uturido nkamaneka nkajya guca uturabo mu gihuru noneho nkasaba utu dukombe twa nido nkadutohora nkadushyiramo umugozi nkagenda ashyira kuri utwo duti hose hari ukuntu twaje kubona akantu k'akamikro imyuka mibi yose amaca kubirimo imyuka mibi yose nyiryane mu izina rya Yesu mana zano mu hagati y'abanyarwanda kari kameze nk'igikombe sinzi ntabwo nibuka ukuntu babicomekaga byari ibintu bishodekanyije nuko ukagafata ukagira ngo urimo uranywa icyayi ariko yari mikro nako twahereyeho rero dutera dutangira itorero turi abo bantu batandatu bari urugendo rurerure cyane urumva twavuye hariya ariko tumaze kubona ikibanza hano aha hantu nabwo hari hateye ubwoba yari kariyeri niho bacukuraga igitaka cyo gukora uyu muhanda w'Inyamirambo niko batubwiye kuko twe twasanze uriya muhanda warubatswe cyari ikintu rero kimeze nk'icyobo mbega bari barahacukuye cyane biri hasi niho bajugunyaga ibintu by'amatakataka yose imodoka byapfuye ibintu byose babinagaga ahangaha noneho tuhabonye kuko kubona ikibanza Inyamirambo ntago byari byoroshye tuhabonye turahategura kugira ngo dushobore kuhakora tuvuba ku rusengero icyo gihe rero twakoze fundraising yo kugira ngo twubake kuko ntago byari byoroshye urumva ahantu twahereye iyo twarayubatse hariya mu Gatare dushyira amadirishya tugiye kuyitaha hasigaye gusa amarangi ariko yaruzuye abantu bataza amafaranga nkuko nakubwiye bahise bagenda ko nibo bari benshi bagendana n'igice kinini cyane abasigaye rero nta bushobozi bari bafite bwo kugira ngo batange amafaranga yo kubaka kuba ari bake cyane kandi badafite ubushobozi dusenga Imana ivugana natwe hamwe n'abadamu ko tugurisha iyo nzu ayo mafaranga avuyemo tukayatanga kugira ngo abashe kubaka urusengero surumva rero n'ayo mafaranga yafashe gushyiraho urufatiro rwa mbere kugira ngo bafashe kubaka urusengero n'ayo mafaranga make y'abakristo bari basigaye kugira ngo tubashe kubaka inkuta no kuzamura ibyari bisigaye kugurisha inzu kubera kwitanga kugira ngo twubake urusengero ntago byangoye kandi nta nubwo byatuvunye hagati yacu nk'abashakanye twarabivuganye twabanje gutekereza ko twayitanga ikagurishwa noneho wenda tugasigaza amafaranga y'ikibanza yandi tukayatanga ariko tubonye uburyo ubushobozi bwari buke duhitamo kwitanga yose mu rusengero uko nasanze byari bikomeye kuko icyo gihe ndibuka umurimo wa mbere natangiye umurimo wo gufata amabafure nyimura mva nyavana mu rusengero kuko rutakingwaga nkajyana kwa pasiteri aho bari batuye urumva ntabwo navuga ngo hari sound proof kuko urumva ubwaho hari shitingi urebye aho itorero ryaturutse nkurikije uko narisanze twaje duterura intebe yari ikizu kirangaye ariko tukajya dukora isuku nyine ariko urebye aho tugeze ubu ngubu harashimishije ariko kandi nanone dufite ibyo twifuza kugeraho kuko njyewe ndibuka nshaka hano muri iri torero hari shitingi hari amashitingi ariko tugenda dutera imbere uko igihugu kigenda gitera imbere n'itorero naryo ryagiye ritera imbere ntabwo ryasigaye uru rusengero rufite akamaro kanini cyane kubera ko ijambo ry'Imana ntabwo rigarukira kuvuga ngo umuntu arekore iby'umubiri ngo ibindi ngo iby'umwuka bibe biri ahandi byose aba ari imbumbe Imana yaduhaye nahengukiye ibintu byinshi murumva naje ndi umwana naje ndi muri Sunday school ubu none ndi umugabo
nahakuye inshuti nyinshi uyu mufata urusengero rufata mu muryango wanje kugeza ubu ibyakozwe ni byinshi kandi ibyo byose byaturutse mu maboko y'abakristo uko ahangaha hari hameze nta bikuta byari bihari abakristo baritanga ibikuta bijyaho na madirisha yarahari amadirisha ajyaho hakurikiraho ama toilette ndetse na ma office nyuma yaho haje no kupavima hasi amakaro ajyaho ibyo byose bituruka mu maboko y'abakristo parking nta parking yari ihari ubu ngubu parking iruzu ya mapave mire de soutenement irahari mu byukuri ibi byose tubona byavuye mu maboko y'abakristo n'izinebe nziza tubona ubu ngubu n'abakristo bitanze turashima Imana rero kugeza uyu munsi kuko hari iki Imana yakoze kandi Imana ihabwe ikuzo n'icyubahiro nari uwo mu gaturika ariko uru rusengero rwuzuye nahise nkitwa kuvuga ihe nakijijwe rero nagumye hano kugeza iyi myaka mfite ibintu byarahindutse cyane inyubako ubwayo yarahindutse abakristo bariyongereye ni itorero rishimishije cyane rifite icyerekezo ubu rwose turashima Imana kandi ntabwo turagera aho tugomba kugera ibintu twabigize ibyacu abantu baritanga kandi n'umutima mwiza turashima Imana aho tugeze kandi turacyagenda ubu ngubu iyo mbona duhimbaza Imana dufite n'ibikoresho niko n'ijambo ry'Imana ritubwira muri Zaburi 150 ngo tuyihimbarishe biriya bikoresho byose mu rwego rero nk'umuntu wabaye muri himbaza muri korali ndabona harabaye impinduka nyinshi mu miririmbire mu buryo bwo kuramya Imana ariko nanone uyu munsi turanayishima cyane twibuka Imana yatuvanye naho tugeze turi urabona ko hatubaye hatunya cyane dufite iyerekwa ryo kujya ngo twagure imirimo turifuza kuba twabura ikibazo kinini twashyiramo ibikorwa binini nk'amashuri nk'amavuriro mbese ibikorwa byabafasha abaturage n'iterambere ry'abaturage iryo yerekwa dufite cyane kurabona naho habaye hato cyane buri wese agomba kuba afite viziyo ko bizagenda bikomeza kandi koko iyo birebye kuri shitingi ukuntu twari tumeze ukareba n'ubu ngubu uko tumeze ese wibwira ko Imana ishobora kuzatuma tuguma hamwe gutya gusa ishoboka ubu Imana izongerezamo urumurimo wayo ndumva giwe niba ari etaje ebyiri niba ari eshatu kugira ngo abantu bakomeze kwiyongera kandi koko abantu barakomeza kwiyongera urumva rero iyo viziyo ndayifite kandi ngira ngo n'umukristo uwo ari we wese arayifite areba iby'Imana igenda idukorera nta kubeshya bona ndi umukecuru ndashima Imana yagejeje muri uru rusengero uru rusengero bantandukanyije n'ibintu byinshi agakiza kantandukanyije n'ibintu byinshi cyane sinywa inzoga sindanguza sinterekera sinjye mu kabari ndi umukecuru Imana yongerera imbaraga nkifasha aho dushaka kujya naho ni harehare ibyo dusabwa gukora si byinshi ugereranyije n'ibyakoretse abenshi babigizemo uruhare abatubanjije natwe ababakurikiye twese uko twagiye dushobozwa twagiye dukora umurimo kandi Imana yagiye iduha umugisha uko twagiye dukurikirana uyu munsi rero ikintu dusabwa ni ukugira ngo twubahirize amategeko n'amabwiriza Leta y'u Rwanda iriho isaba amatorero muri iki gihe bimwe mu byisaba ni ukugira ngo tubashe guhindura ahantu hasengerwa nk'aha hacu tubahindure ahantu hagendanye n'igihe tugakora soundproof tugakora air condition abantu bagaterana bakaramya Imana batekanye ndetse nta cyokere nta n'umunaniro mwinshi bafite
tukagira uburyo bw'ubwiherero bugezweho, tukagira ahantu duparika imodoka, tukagira by'umutekano, amakrotira agakorwa neza, ndetse tugakora n'ibindi birenze ibyo twebwe dushobora kuba twibwira uyu munsi. Uyu mirimo rero nta wundi uzayikora, ntandi bizaturuka ni muri twebwe. Nitwa Abakristo, nitwebwe turi aha ngaha muri iki gihe muri Assemblée de Dieu Nyamirambo, nitwe dusabwa kugira icyo dukora. Turabashimiye kubera ko mwese muzagira uruhare muri iki gikorwa, turabashimiye kubera ko muzitanga kandi Imana izabahera umugisha.